Yareka nkwakire ndetse nanaguhereza ikaze kuri YouTube channel Samujo Official. Ngushimire wowe tubana mu biganiro bya buri munsi bigiye bitandukanye tubategurira aha, cyane cyane twibanda ku myidagaduro hano iwacu mu Rwanda. Uyu munsi rero tugiye kwigarukira ku bahanzi babiri, itsinda ry'abaramyi rya Vestine na Dorcas. Aba bavandimwe baciye agahigo hamwe na Murindahabi Irene ubamanaginga. Ako gahigo rero niko tugiye kugarukaho, kuko ni ibintu bidasanzwe, kuko byakozwe na bakeya mu bahanzi hano mu Rwanda, nabo tuza kugarukaho ndetse tukaza no kugenda tubigarukaho akantu ku kandi. Ni iki cyabafashije kugira ngo babigereho? Ni iyihe strategy bakoresheje bifatanyije na Murindahabi Irene ubamanaginga? Rero nimba ukunda Vestine na Dorcas, ubifuriza ibyiza, ubakurikirana umunsi ku wundi, reka tuhurire hano muri comment, udutima twinshi cyane udushyiremo. Ngira ngo nyuma ya Meddy nk'umuhanzi, Israel Mbonyi nk'umuhanzi, nta wundi muhanzi hano mu Rwanda wari bwagire YouTube channel akoreraho ifite subscribers bangana na 1 million, uretse Vestine na Dorcas bakorera kuri MIE Music, uyu munsi yujuje 1M y'aba subscribers. Ngira ngo ni ibintu bitari byoroshye, ni urugendo rwari rugoye, byabasabye guhindura strategy, imikorere, kuko ngira ngo mwabonye ko mu byo bahinduye babanje kuzana gukora indirimbo ziri buze gukundwa n'abantu bari hanze y'u Rwanda, tutavuze ngo ibihangano byabo bakoze birakundwa cyangwa se birumvwa n'abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ni imwe no muri strategy yafashije umuhanzi witwa Israel Mbonyi, kuko ngira ngo ubwo Israel Mbonyi yahimbaga indirimbo yitwa Ninasiri cyangwa se yayisohoraga, nibwo channel yiwe ya boostinze irazamuka, iva ku bihumbi bagera muri 600 igera kuri miliyoni, kuko ngira ngo ubu niwe muhanzi mu Rwanda, umuririmbyi uririmba indirimbo yaba iza secular cyangwa se gospel, ufite YouTube channel iri developed, iri hejuru mu bahanzi hano mu Rwanda. Israel Mbonyi arabanza, Meddy agakurikira, ubu Vestine na Dorcas nabo barakurikira, hakajya hazaho Bruce Melody. Ngira ngo ibi bintu kugira ngo babigereho, nk'uko nabikubwiye, byabasabye guhindura, bakora indirimbo ziri buze gukundwa ku ruhando mpuzamahanga, cyane cyane bibanda ku ndirimbo y'Igiswahili, z'Ibiswahili, ziri mu rurimi rw'Igiswahili. Ngira ngo nizo zagiye zibafasha kuzamuka, none aka kanya bakaba bahagaze kuri 1M subscribers. Tudatinze rero, tutizimye mu magambo, twavuga duti congratulation kuri aba bavandimwe, Imana ibashyigikire ndetse courage. Nimba bakunda rero, ntiwibagirwe gusiga agacomment gatoya ubifuriza ibyiza, ndetse natwe twifatanyije. Reka ngushimire wowe dukurikirana umunsi ku wundi. Ngira ngo nimba utabakurikira kuri MIE Music, wajyaho ukabashyigikira, ugakanda subscribe, bagakomeza kuzamuka, guca uduhigo twinshi cyane. Tubifuriza ibyiza abakobwa rero, turabakunda, n'abantu baririmba indirimbo zumva zifite amavuta, zifite injyana. Abakunzi babo rero, mukomeze kwishima.